mugasobanuye ko uyu munsi tubahaye ikaze aho tugiye kubaganirira mu ncamake ibivugwa muri filimi ya Titanic, ikaba filimi yanditswe ikanayoborwa na James Cameron mu mwaka w'1997. Mu ntangiriro ya filimi yacu bitangirana n'abahigi b'amaboro, abamenyerewe nk'abashaka amaboro, bazamura igikese bakivana munsi y'inyanja. Icyo bakaba ari igikese batekerezaga ko ngo gishobora kuba kikirimo diyama yirabura, ikaba ari diyama batekerezaga ko yarohamanye n'ubwato bwa Titanic ubwo bwarohamaga ahagana mu mwaka w'1911. Gusa icyaje gutangaza abo bahigi ni uko nyuma yo kuzamura cya gikese bakagifungura, basanzemo ikintu kiri nka dayari, kiri nk'igikarine gishaje, kikaba byaranababaje cyane kuko bari bazi ko ari zahabu diyama bagiye gukuramo, ikaba ari diyama nini cyane ngo bivugwe ko yarohamye mu bwato bwa Titanic. Diyama yari yariswe umutima w'inyanja. Mu gukuramo cya gikarine gishaje baracyogeje, baza gusangaho ifoto y'umugore mwiza cyane usa n'uwambaye ubusa buriburi. Uwo mugore baramwitegereje gusa ntibagira icyo bibamarira, bafata bya bindi byose bataburiyemo aho ngaho babijyana muri museum, bajya gutanga interview kuri televiziyo. Uko batangaga interview kuri televiziyo, tubona kuri scene ya kabiri umukecuru uri mu rugo witwa Rose DeWitt Bucketer, akaba yari amaze gusaza icyo gihe, cyane ko hari nyuma y'imyaka myinshi cyane arokotse impanuka ya Titanic. Ubwo yibonaga kuri iyo foto, yahise ko afata telefone ahamagara abashakashatsi b'amaboro, ababwira ko mu by'ukuri yashishikazwa no kumenya niba diyama yari iri kuri iyo necklace baba barayibonye. Bamubwira ko batayibonye, bamubaza niba mu by'ukuri yaba azi inkuru iyo ari yo yose ijyanye n'iyo diyama, ababwira ko ayizi. Niko kumuhamagaza byihuse, bamuzana mu bwato. Ageze mu bwato yatangiye kubaganirira agaragara nk'umuntu uri emotion, ufite amarangamutima mu maso, ababwira ko mu by'ukuri urwo runigi yigeze arwambara mu buto bwe, ananababwira ko uwo muntu ugaragara kuri iyo foto nubwo babona ari muto cyane ari we mu myaka y'ubuto bwe. Baramubwiye bati tangira utubarire ibyabaye muri Titanic niba hari icyo wibuka. Yatangiye ababwira inkuru ya Titanic, ababwira ko Titanic busa nk'aho bwari ubwato bw'inzozi, abwira ukuntu yabaye yabujemo mu buto bwe azanyamo na fiance we Carl, ababwira ukuntu kandi muri ubwo bwato yahuriye n'umugabo w'igitangaza cyane, umugabo winjiye mu bwato akuye tike mu rusimbi yakinanaga na bene babo bari bateranije udufaranga twinshi dafatika bari bafite kugira ngo bamwe muri bo bari babashe kwinjira mu bwato. Ababwira ko abantu bose binjiraga muri ubwo bwato bari bafite inzozi zo kwerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ubutaka bw'inzozi, aho batekerezaga ko ari kuhagera wese ari gukira.